Ashimwe Imana yaguhanze, ashimwe umubyeyi wakwibarutse, ashimwe kandi umunsi wavutseho, ashimwe urumuri wamurikiye isi. Iyo utaza kuvuka simba ngufite nk'inshuti nyakuri, simba mfite umura hafi nk'uko ubikora, simba mfite unzamura igihe nguye. Iminsi irahita ikiyongera, ariko mu by'ukuri ntigigabanuka. Imyaka ishira ari myinshi, ariko ntigisubira inyuma. Nongere mbisubire, hashimwe Imana yaguhanze. Iyo yaguhaye ubuto butuje, igutiza umutima utuje, igutuza heza, iguta mu mutima wayo. Kuri uyu munsi wawe mwiza, umunsi w'amavuko, nkwifurije ibyiza byose. Kuri urye juru, urambe kandi ugire ubuzima buzira umuze. Kandi Nyagasani akomeza guha umugisha.